Yesu ashimwe bene data nshuti z'umusaraba ndagira ngo muri iyi minsi twitegura kwinjira mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa aho tuzarebera hamwe uko itorero ryavutse ndetse ndatekereza gusenga nsaba Imana ngo ifashe nzanyuremo make amateka y'itorero atanditse mu byakozwe n'intumwa amateka yakusanyijwe turebe itorero uko ryavutse n'ibihe byaciyemo nuko Imana yagibana naryo ariko tukiraho hari umuntu wagiye avuga ngo gutara inyota ndashaka kutara inyota yo kusenga no kongera kuzura umwuka wera nahoze nsoma mu byakozwe n'intumwa mbabarire sindatangira kwinjiramo neza ariko ari ijambo nasomye mu bice bitatu mu kwa gatatu rivuga ngo nuko bene data mutoranye muri mwe abantu barindwi bashimwa buzuye umwuka wera n'ubwenge tubashyire kuri uwo murimo urumva gutoranya abantu barindwi bashimwa buzuye umwuka wera n'ubwenge tubashyire kuri uwo murimo njya nibaza nkabaza ngo ise uyu murimo abantu bari gukora w'Imana aba bantu barashimwa abantu bakora muri Imana barashimwa ese bafite ubwenge ese buzuye umwuka wera twagiye tugira abantu bangisha abantu umwuka wera kubera imyitwarire yabo sinzi niba ne barahuye n'abantu nkabo bafite impano z'Imana ariko batera imbuto bigatuma abantu banga umwuka wera bakanga n'Imana bakanga n'ibijyana nawo ariko hano Bibiliya iyo iravuze ngo mwe kureba ko buzuye umwuka wera mureye ko bashinga bafite n'ubwenge ibi bintu bibiri birakwiye umuntu uvuga ko afite umwuka wera akwiye kubashimwa no kuvuga ngo yere imbuto kandi afite n'iki n'ubwenge ngo abone kubashyira kuri uwo murimo ngo nuko batora abantu barindwi ndashaka kuvuga iki muri byose rero ubu byutse birakenewe burakenewe nta mahitamo dufite burakenewe tugomba kubushaka hari uwitwa David yitwa Liodi yaravuze ngo ubu byutse ngo ni igihe ijuru ryaje kuba mu isi ni ukuvuga ngo ni nacyo Yesu yavuze ngo mushake ubwami bw'Imana rega nta kindi yaravuze ngo mubaze mushake ubwami bw'Imana ibindi muzabyongererwa yaravuze ngo ngo ijuru iyo ryaje kuba mu isi ubu byutse buba bwaje muzashaka amakuru niba ufite umwanya wo gusoma usoma amateka y'ubu byutse muri Amerika muri Texas ubaze uko byagenze ubaze ubu byutse bwabereye hariya muri Scandinavia Norvège Suède ibihugu bya hariya bya Scandinavia by'uburengerazuba bw'Uburayi ubaze Finland Denmark uko byagenze ubaze ubu byutse bwabaye mu Bwongereza ukuntu byagenze iyo bizimye ugira ngo ntibyigeze kubaho ariko Imana ikwiye kongera kugenderera ubwoko bwayo nk'uko uyu mwanditsi yabivuze akavuga ngo ubu byutse ni igihe Imana isuye ubwoko bwayo bundi bushya ero ubigire ikifuzo cyawe Imana igusure kandi iguhereho Imana igusure iguhereho yaravuze ngo mu byutse ngo ni igihe ibihumbi by'abantu bakira ubwami bw'Imana hari igihe usanga abantu bafite ishyaka ngo kuvuga ubutumwa bwiza pe ndabizi kuri ifite ari wumva nkubwire umva ikizagufasha ikizagufasha kugira ngo ubashe kuzura umwuka wera no gukora amasengesho kandi twabonye ko amasengesho abyara amasengesho menshi abyara ububyutse hakuri ububyutse ubyara abanyamasengesho uyu muture witwa Pake yaravuze ngo ububyutse ni igihe Imana isuye abantu ikabazanira ubuzima bushya bityo bakakanguka bakayegera ibirombe bivugiye iki mbikubwiye ko igihe cyose tushaka gukora umurimo w'Imana dukeneye ububyutse kandi ubundi bwarahahoze nahoze nsoma
mu mubare w'ibice 6:2 sanga haranditse ngo umuriro w'igicaniro uhore waka. Ndashaka kwabwira ko uyu muriro wazimye, umuriro warazimye, ariko Imana igambiriye kongera kwatsa umuriro ukaka. Abavuze ko byutse ni benshi, hari uwavuze ngo ubyutse butangira kandi ugakomeza igihe abantu barimo basenga, kandi uko n'ukuri igihe barimo basenga. Undi aravuga ngo ubu byutse ni uwitwa Richardi Lovelace, yaravuze ngo leveye est une infusion de nouvelle vie spirituelle transmise par le Saint-Esprit aux parties existantes du corps de Christ. Yaravuze ngo ububyutse ngo ni nka kwandi batera nk'urushinge rw'ubuzima bushya bwinjira mu mubiri wa Kristo ariyo torero. Noneho witwa Jacobson aravuga ngo ububyutse ngo ni igihe abantu bari kuva muri gereza y'imitekerereze y'isi, ngo bakava muri prison of the world spirit, muri bakava muri gereza y'imitekerereze y'isi. Hanyuma witwa Murai waravuze ngo ububyutse ngo babukenewe ngo igihe cyose ngo abantu bashaka kongera kwihimana. Reka kwifurize ko ububyutse bwakuzaho, kandi mu bantu ndiko tumire wese ukazime. Imana iguhe umugisha. Mo mezar.